ubundi abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana mbese umwuka w'Imana ayobora kugutera ibyo umwuka w'Imana aravuga ngo uriya niba gututse nawe musubize bivuze ngo aho umwuka utari abantu bigira ibyigenge niba uwo ngo wafite gahunda y'ukuri azamutuka akamusubiza icyo ni ikigenge umwuka w'Imana waragiye ahubwo yongera ajye gushaka bundi bushya guhanjuza Imana iherutse kumihishurirwa mbona abantu bahagaze babakozi b'Imana yanjyanye ahantu nibirebire sinabivuga byose ariko nageze ahantu hari urusengero harimo abantu nkabo ngo baba pasiteri ahagaze avuga ngo nashinze idini aha ngo nshinga irinda hanci nibyo yirirwa repetera abantu yitaka mbese ni nkababandi nabwirije aha nge nabwirije Uganda nabwirije muri America nge narangijana nibyo ngibyo yiberamo ariko kugira ngo uzakureme ikintu kikomora ingoma zo ku mutima kugira ngo uzakureme ikintu kigufasha ukakibura Bibiliya niho yavuze ngo abanje abimana muzabarebera mu mbuto bera nk'ubu nkanje nshobora kuza nkicara nkababwira ariko wazangenzura neza ugasanga nanje nyeneye kujya guhanjuza ngo umugambi w'Imana yuyemereye ikugenza uko ishaka ntiwanayibaza ngo uri gukora ibiki ngewe rero narakuzemba mu buzima bugoye nagezeho nakoze n'akazi ko mu rugo ntaracika kaguru nako nkakabaho mu buzima bugoye nkavamo mpuye muriyemo n'umuntu mbwira ninge kwiga imyuga ndihire ngeze iwacu mu cyaro barandoga ndwara kaguru karwara nta gisebe ntaguye ntavunitse ntasitaye mbese nta kibazo kindi nari mfite ndetse n'inyuma bageze aho bagaca nta n'igisebe kigeze gitungukaho bagaciriye hejuru y'ivi ariko se niba uri umukozi w'Imana Pastor Koro nkibwirire niba uri umukozi w'Imana ari kunyumva uri umukozi w'Imana Pastor Yongwe ni umukozi w'Imana. Apostle Yongwe. Uri umukozi w'Imana. Mugeze mu ijuru muhuriyeyo. Ngaho mbwira mwicayeyo twese kandi twese tuba tuvuga ijuru. Mbwira duhuriyeyo. Njyewe Apostle Yongwe na Pastor Claude duhuriyeyo. Kandi mwisi tutarahuzaga. Mu ijuru niho tuzahuza. Ubundi mwisi turi kwitoza uburyo tuzabana n'Imana. Nta guhangana tuzambara ubundi bwiza bw'Imana mbese niba duhanganya ha iryo juru tuzarihuriramo hagataho nanabagira n'inama tukanabarengaho tukabavaho inama nabagira Reka nongere ngusuhuze nguherize ikazi wowe wahisemo Isezerano TV ni by'agaciro gakomeye cyane ni njye basenge patine ne ugarutse kuri kamera murahabona reka mvuge ngo ni umwari araza kuzisobanurira byimbitse mubashe kuba mwasobanukirwa ni muntu ki ariko ni umuhanzi akaba n'umukozi w'Imana reka mbanze mwakire gumaho ku Isezerano TV wowe utakora subscribe bino mana kugira ngo ukore subscribe tujye tubona 5/5 inkunga yawe igitekerezo irakenewe kandi cyane kurashaka kugira n'abandi babashe kuba babonera ibyiza wabonye ku Isezerano TV reka ngwikaze ku Isezerano TV murakoze cyane twishimiye kubana namwe uyu mugoroba akavura kagwe ariko harakonje akavura kameze nabi ariko nyine ni ibihe by'Imana umuntu arabyakira ni ibihe by'Imana yes kakugezeho nawe akavura nacyo kabagatwaye ubundi yuzi ibihe by'Imana byose bikorera kugira ngo izina ryo rihabwe icyubahiro ariko wambaye neza kweri urakoze cyane yatambare mu mutwe ariko ubura gutega nabyo bijya bibamo ubuhanga cyane urakoze cyane iyo byakunze Imana yabyemeye nabyo birakunda reka tugwikaze murakoze cyane amazina amazina yanjye nitwa Mukakanani Karine ndi umukozi w'Imana mu buryo bumwe ariko ndi n'umwana w'Imana kuko umukozi ahanini ntamenya mu mbere h'umubyeyi cyangwa haba nyir'urugo ariko umwana amenya byose yes ndi umwana w'Imana ariko mu kazi twahawe cya misiyo twahawe ku isi ndi umukozi w'Imana
muri make wowe reka tukwakire nk'umukozi w'Imana. Eh ndo umukozi w'Imana kandi ndi numuhanzi kazi nkorera Imana mvuga ijambo ry'Imana nkanayikorera nyiririmbira. Kuba wa umukozi w'Imana undakaba umwana w'Imana ibyo bintu bihurira hehe? Eh kuba na umukozi w'Imana nabisobanuye. Navuze ngo umukozi w'Imana, umukozi no mu buzima busanzwe ubushobora gutunga umukozi ariko rimwe ntumwereke mu cyumba cyangwa ntumwereke amabanga ariko umwana we umubwira naho ubika ukavuga uti mwana wanjye ndagiye umukozi nashaka ibufate handa amafaranga uze kumuha kuko ari umwana mu rugo. Yes, kubera ko rero uri umuhanzi niba vugiye gutangira gutya musaba akaririmbo gato cyane kugira ngo banakubone koko kuri umuhanzi wa nyawe. Urakoze cyane. Kuririmba ndabikunda, ni impano yanjye. Reka akaririmbo nsabye, sinzi niba hari n'indirimbo n'imwe wabuze yanjye. Ariyo wumva ukunda mbanze nyiririmbe. Okay, zose numvise ari nziza ariko ntabwo navuga ngo yitwa gutya na gutya, ubwo uraduhitiramo ikubangukiye kuko iyo ndirimbo iyo ukunzwe nawe ubwawe uhita ubyiyumvamo kuri iyo ndirimbo yatanziritse ita nziza cyane. Murakoze. Hari indirimbo njya ngira abantu bakunda aho nziririmbye kuko ntarazikoresha ariko hari indirimbo bagiye bakunda. Reka nze ndirimbo imwe kamwe. Akaririmbo ngiye kuririmba karavuga ngo ndagutabaye yewe Yakobo, ariko nimvuga ndagutabaye Yakobo we ushyiremo izina ryawe. Ndagutabaye yewe Yakobo, ndagutabaye yewe Isiraheli we, humura sinakuretse, humura sinakwibagiwe, naguciye imanzi mu biganza, nakwanditse ku nkingi y'umutima wanjye, ariko rero ibiguhiga ntibizabura, abakurwanya bo barakomeje. Ariko icecekere gusa uhumure na joro ridacya, ibiguhiga ntibisabura, abakurwanya bo barakomeje. Ariko icecekere gusa uhumure na joro ridacya. Yes. Humure nta joro ridacya. Ujya gukora inspiration y'iyo ndirimbo wagendeye kuki, cyangwa n'umuntu waguhimbiye indirimbo nawe urazuririmba? Mu by'ukuri buriya kuririmba kuririmba nabonye bivamo impano. Hari umuntu uririmba kubw'impano Imana yamuhaye, hari n'ubiririmba kubera wenda bikunze, wenda hari n'igihe batabizi ariko agapfa kubijyamo. Ariko njyewe Imana yampaye impano yo kuririmba, ima kuririmba indirimbo zihumuriza, kwena nyuze mu buzima bukomeye bungoye, ariko ijambo ry'Imana narisoma nkumva Yakobo ukuntu yahumurijwe, nkasoma inkuru za Yakobo, ariko nange ndavuga nti Imana ni njyewe ihumurije inyuze mu ijambo. Okay. Muri make uraririmba ntago uhimba indirimbo? Indirimbo ntago waririmba indirimbo utayihimbye muri make. Nyine ufata amagambo y'Imana ukayakoramo indirimbo. Umuhanzi kugira ngo yitwe umuhanzi wa nyawe kandi abikore kinyamwuga, abenshi baba bafite abantu bababera nk'icyitegererezo, abarurumodo. Kuri wowe rurumodo wawe ninde mu njyana ya gospel? Njyewe mu njyana ya gospel ubundi ntangira kuririmba. Njyewe nsenga nkizwa natangiye ndi umwana mutoya, bakatujyana muri korali, numva nkunda kuririmba. Ariko nyine hari n'abandi bahanzi ngiye nzi mu Rwanda cyangwa nko hanze baririmba nabo nkumva ndabikunze, harimo Liliane Kabaganza, harimo uriya muhanzi Bazirayeli Mbonye, n'abandi benshi cyane hanze mu Uganda harimo ba Kibazonzo,
n'abandi benshi. Kuri ubu ngubu mu rugendo rwawe urimo rw'ubuhanzi hari imbogamizi uhura nazo ntago zabura nimba zihari wabasha kuzigeza ku bakunzi b'Isezerano TV bari kukureba kano kanya. Bakunzi b'Isezerano TV njye ubari imbere nkuko nabibwiye ndi Karine Mukakanani ndi umuhanzi ariko ukiri hasi sindazamuka yewe sindanakora n'indirimbo n'imwe nabwiye ko nanyuze mu buzima bungoye kugeza ubwo ubu mundeba ncitse akaguru ndamugaye namugaye 2012 icyo nacyo ni ikindi gice bivuze ngo nagiye nsubizwa inyuma n'ubuzima bw'ubuzima bwo bw'imivukire ngira no kumugara nyine ngenda nsubira inyuma gutyo sinabonye n'ubushobozi bwo gukora n'indirimbo imbogamizi nyinshi rero harimo ubukene nubwo wenda umuyobozi yakomeje avuga ngo nambaye neza ni kwa kundi Imana iduhishira nawe ubwo hari igihe Imana hari ikintu igigutera ikaguhishira ariko ufite ikibazo mo imbere so bivuze ngo rero imbogamizi zo ndazifite nyinshi. Okay, reka tugusabe basi uduhe ku buhamya bwawe gato y'ukuntu wisanze udafite ukuguru wihanganye nubwo ngusubije mu bihe bya kera kandi bigoye kubivuga ariko uyu n'umanya kugira ngo wenda mbashe kuba nabikubaza. Oya nta kibazo kubivuga n'ubundi navutse mu bana 8 ariko nivukana kuri papa na mama mbaho mu buzima bumbabaje ngira ngo mpumurize buri muntu wese ubuzima urimo Imana ibifite ibigufitiye plan y'icyo uzaba cyo cyane iki ishaka kwereka abantu ubundi turiho ku mugambi w'Imana nuvuga ngo umugambi w'Imana yuyemereye ikugenza uko ishaka ntiwanayibaza ngo uri gukora ibiki ngewe rero narakuzemba mu buzima bugoye nagezeho nakoze n'akazi ko mu rugo ntaracika akaguru nako nkakabaho mu buzima bugoye nkavamo mpuye muriyemo n'umuntu mbwira ninjye kwiga imyuga ndihire ngeze iwacu mu cyaro barandoga ndwara akaguru karwara nta gisebe ntaguye ntavunitse ntasitaye mbese nta kibazo kindi nari mfite ndetse n'inyuma bageze aho bagaca nta n'igisebe kigeze gitungukaho bagaciriye hejuru y'ivi ubwo nyine narakarwaye uko iminsi ikura ibirimo bikagenda birya igufa bikarirya bikarimunga njya kwa muganga barambwira ngo bazabikuramo ariko uko bagusaba zarandevu bakubwira ngo genda ngo muganga w'amagufa ntaraza niko uburwayi bwagendaga bwiyongera ibirimo birya igufa birangira hasigaye akagufa gatoya baravuga bati reka tugace kubera nanjye numvaga mbabara ku manywa na ninjoro ubu mureba Imana yateyeho akanyama naragenda nanukamera nabi ariko ndashimira Yesu wandinze muri urwo rugendo rw'uburwayi ariko nyuma naje gusenga navuga ni Imana kuki wemeye ko mvuka gutya ukemera ko mva mu muryango umeze ukukennye nagera no hagati nkacika akaguru n'ukubera iki Imana yaranshubije burya dusenga Imana ivuga kandi Imana itavuga ntuzayikurikire uzakurikira Imana ivuga uzakurikira Imana ikora n'ubu ngubu kuba uri kundeba nuko Imana yakoze ubu ngubu no kunkunda kwawe Imana izabiri kugukoreramo ngo kunduriya muntu kandi niwumva ijwi ryo kugira ngo unkunde ntuzinangire uzankunde Imana ishimwe ubwo nyine Imana yarambwiye ngo ni ukugira ngo imirimo yayo yerekanirwe muri njye ifite icyo yashakaga kwereka abantu ishobora kukwereka ati njye ufite amaguru nyimariye iki kuriya afite kamwe akayishima ezi cyangwa ikabikwereka iti njye ikakubaza iti wowe watanze iki kuba ufite amaguru abiri ariko nanjye nkabanyishimira ko itankojeje isoni muri uko kumugara kwanjye murabibona namwe nta satani hari.
Ese ujya gukorera Imana wayikoreye nyuma yuko wisanze wahuye n'iki kibazo cy'uko baguciye kuguru? Oya, ngiyewe nakoreye Imana nakubwiye ko natangiye niga Sunday school. Niga mu bana mu ishuri ry'icyumweru ndasenga mba muri ubwo buzima mbabaye ndira inzara ndayizi nashonje ho mburi imyenda mbese mbayeho nabi nyine nanjye niyo mpamvu nagiye gusenga mbaza impamvu Imana navutse nabi mbaho nabi kandi kemera ko ncika nakaguru iti ni ukugira ngo imirimo yanjye yerekanirwe muri wowe. Reka ngusubize inyuma gatoya cyane. Iyo uhuye n'ikibazo nk'icyo ngicyo kwiyakira biragora cyane, hakaba n'igihe bifashe umwanya munini cyangwa igihe kinini kugira ngo ubashe kuba wakwiyakira. Muri wowe cyagiye ukimara kwisanga kaguru bagaciye byarangiye, byagufashe igihe kinini kugira ngo wiyakire? Njyewe kwiyakira kwanjye kwa nagiye mu bitaro n'ubundi nagiye kwa muganga n'ubundi nsenga ngerayo mpurayo n'abaganga beza ngira ngo n'umuganga wese uzabona iyi video n'uyaba umuforomo yaba umudokteri uzabona iyi video ujye ukunda kuganiriza abarwayi nabo bagira ihumure kubw'imitima myiza y'ababavura. Naganirijwe n'umuganga nawe wigeze guhumaho, arahuma yagiyanye n'abandi bana abona abatera nkunga baramuvuza arakira ariga. Abo muganga niwe wakomeje anyitaho ankasoringa ngeraho ndiyakira ndetse yanankasorinze ko ataracika ku buryo dokteri rwose yatunganyaga ibikoresho byo kujya kunkorera ndeba nkanu yambaza ati Karine urumva bimeze bite? Ni rwose dokteri ndabona ati kudahumeka neza nti nuko ugiye kunca akaguru mbehe turi kwiganirira. Rero natunguwe no kubona kavuyeho kuko nagiye mu kinya banteye ikinya cy'umubiri wose nkanguka ahubwo nkoraho ngo numve koko bya bindi n'ubundi nagiye numve koko ko kavuyeho nsanga kavuyeho. Ubundi buri kintu cyose ugeze muretse ubutesi uriyakira wiga kubana nacyo buri buzima bwose ugezemo uriyakira ndetse ubona n'inshuti zisa n'ubuzima ugiyemo nazo ziri muri ubwo buzima. Ngeze niho nahise menya noneho ko hariho n'abantu bacitse amaguru, menya ko hariho abantu badafite amaboko, nanjye nahise menya abandi bantu bafite ubumuga. Umukozi w'Imana ndazi neza ko ubuzi bagenzi bawe b'abakozi b'Imana. Umuapostoli bita Yongwe uramuzi? Yongwe njya mwumva ariko sindamubonaho. Ariko Pastor Claude uramuzi? Pastor Claude umugaye ufite ubumuga? Pastor Claude nawe umuga afite? Pastor Claude ngiye mbazi ku mbuga nkanjye. Reka wenda nkubwire agasaga gaherutse gucaho cyane. Pastor Claude yakoze ikiganiro asubiza Pastor Yongwe ko namutera ibiziba undi azamutera ibyondo. Ubwo yabwiraga Apostle Yongwe ko Yongwe namutera ibiziba ubwo undi azamutera ibyondo. Ubwo mu mvugo itomoye Kinyarwanda gitomoye ni ukuvuga ngo namuharasinga cyangwa namubwira nabi amusebereza kuri social media undi nawe azaza amusebya nawe nyine avuga ibindi birenze ibyo mugenzi we yavuze. Nkakubaza nti birakwiye ko abakozi b'Imana bafata umwanya wo guterana amagambo kuri social media? Urakoze kumbaza icyo kibazo. Ubundi uretse iterambere ubundi guterana amagambo cyangwa kujya gukiza imanza cyangwa gusebanya nta mukozi w'Imana ubundi ubyiyumvamo nta nubwo abakwiriye no gusebya mugenzi we. Bivuze iki? Nuvuga ngo twebwe umuntu wamenye Imana by'ukuri ntuba wemerewe, ugomba kwihangana. Yesu bagendaga bamusubiza nawe yabaye muri ubu buzima twicayemo, yahuye n'abamutera ibihosho, abafarisaya bagendanaga amategeko mu gahanga bayandikaga hehe, ariko tugomba kumwigiraho nawe wigeze abumbura umunwa atongana n'abafarisayo. Rero uwo Pastor Yongwe n'uwo Pastor Claude bakwiriye kumenya ko ubwami bw'Imana nta guhangana. Niba uri umukozi w'Imana, ubundi imico yawe ikugaragaza niba uri umukozi w'Imana cyangwa utariwe.
Niba ufite umuco w'Imana ugomba kugendera mu mahame y'Imana. Ariko niba ufite amahame ari anyuranye, ngiye kuvuga za ndimi z'abanyamahanga ngo positive ibintu nk'ibyo ngibyo. Nuko ngo niba uri umukozi w'Imana by'ukuri. Uburambarara hasi byigeze kuba kubigishwa ba Yesu baramubaza bati tubwire umukuru wariwe. Arabwira ati umutoya muri mwe. Niwe ubasumba. Bivuze ngo twe dugomba guca bugufi. Ntago rero abo bakozi b'Imana niba ari n'abakozi b'Imana kuko njyewe ntagabo ngabo nabita abakozi b'Imana. Ahubwo nabahanganira ku Mana barahangana mu mubiri wabo n'imibiri yabo ntago Imana ibihari bayagiye. Yes. Imana ibihari bayagiye kandi bavuga ko baba bahagarira Imana mu isi. Ubundi abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Mbese umwuka w'Imana ayobora kugutera ibyo. Umwuka w'Imana aravuga ngo uriya niba gututse nawe musubize. Bivuze ngo aho umwuka utari abantu bigira ibyigenge. Niba uwo ngo afite gahunda y'ukuri azamutuka akamusubiza, icyo ni ikigenge umwuka w'Imana waragiye. Ahubwo yongera ajye gushaka bundi bushya guhanjuza. Guhanjuza no kujya gute? Guhanjuza iryo ryakorewe hariya ku bakobwa 10 bavugwa muri Bibiliya. Bamwe bari batanu bari abanyabwenge, abandi bari abapfu. Noneho umukwaje bose batuma umukwaraje batanu babapfu bati muduhe ku mavuta. Abanyabwenge bati mujye guhanjuza yanyu mubone kwakira ki umukwe. Bivuze ngo uwugiterana ibyondo ari mu bapfu najye guhanjuza amavuta yaraminitse iyo kuba umukozi w'Imana. Yes. Wamenya gute ko umuntu atarimo amavuta yo kuba yaba umukozi w'Imana? Ubundi urabona ingunguru yiri mu busa. Ingunguru yiri mu busa iyo uyitembagaje irabomborekana. Burya iby'Imana ikorirana bigaragaza. Urumva umuntu ya Imana iherutse kumihishurirwa mbona abantu bahagaze babakozi b'Imana yanjyanye ahantu nibirebire sinabivuga byose. Ariko nageze ahantu hari urusengero harimo abantu nkabo ngo baba pasiteri ahagaze avuga ngo nashinze idini aha ngo nshinga irindi aha nshi nibyo yirirwa repetera abantu yitaka. Mbese ni nka babandi ndabwirije aha, nge nabwirije Uganda, nabwirije muri Amerika, nge narangije, nibyo ngibyo yiberamo. Ariko kugira ngo uzakuremo ikintu kikomora inguma zo ku mutima, kugira ngo uzakuremo ikintu kigufasha ukakibura. Bibiliya niho yavuze ngo abanjye ab'Imana muzabarebera mu mbuto bera. Nk'ubu nkanjye nshobora kuza nkicara nkababwira, ariko wazangenzura neza ugasanga nanjye nkeneye kujya guhanjuza. Yes. Ubonaho muri make apostle ngwe na pasa Claude bakeneye kujya guhanjuza. Bajye guhanjuza amavuta ubwami bw'Imana buratwaranirwa si ubw'igitugu. Ariko se niba uri umukozi w'Imana Pastor Koro nkibwirire. Niba uri umukozi w'Imana ari kunyumva uri umukozi w'Imana. Pastor Yongwe ni umukozi w'Imana. Apostle Yongwe. Uri umukozi w'Imana mugeze mu ijuru muhuriyeyo. Ngaho mbwira mwicayeyo twese kandi twese tuba tuvuga ijuru mbwira duhuriyeyo. Njyewe Apostle Yongwe na Pastor Claude duhuriyeyo kandi mu isi tutarahuzaga, mu ijuru niho tuzahuza. Ubundi mu isi turi kwitoza uburyo tuzabana n'Imana. Nta guhangana, tuzambara ubundi bwiza bw'Imana. Mbese niba duhanganya ha iryo juru tuzarihuriramo. Hagataho nanabagira n'inama tukanabarengaho tukabavaho. Inama nabagira buri wese yigenzure. Buriya kugira ngo abantu bahangane umwe aba yumva ari buri mukuri undi yumva ari mukuri. Ariko burya iyo umwe acenshuye mu byo avuga n'ibyo akora hari igihe asangamo akadefu. Akavuga ati aka kantu si keza, atitaye ku cyubahiro cye, atitaye kuko abantu bamuzi
ukabihindura ukajya mu murongo mwiza. Ndumva nabagira iyo nama, ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi hajyamo intwarane n'abihanganye n'abaciye bugufi n'ababanye mu mahoro. Nabonye waje mu kiganiro witwaje Bibiliya, hari somo waba wateguye kuba wasomera abakunzi badukurikiye ku Isezerano TV cyangwa mu kimwe wenda kuba wabaha impanuro ariko witwaje ijambo ry'Imana. Gusa kimwe cyo nababwira, Yesu ari hafi kuza, nicyo nahera ko mbabwira, kuko kandi nazi ntazaceceka, azakora, agiye kuza hembe anahane, kandi azahana umuntu wese wakoze ibinyuranye n'amategeko n'amateka by'Imana. Niho Pawulo, niryo jambo ngiye kubasomera hano muri Timoteyo, Pawulo yabwiraga umuhungu we Timoteyo, hano muri Timoteyo wa kabiri ibice bitatu, dusome duhereye ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo handitse ngo ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka, ngo mumenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaza bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batari abera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye ubatera umugongo, niko Pawulo yabwiye Timoteyo. Haleluya. Iri jambo ryo mbazaniye narihaye umutwe uvuga ngo tube maso twirinde. Tube maso twe tumenye ibi twirinde. Ariho narindi kuvuga kuri bari abantu twari turi kuvugaho kuri Apostle Yongwe na Pastor Claude. Hano Bibiliya iratubwiye ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Ibi bihe birushya nibyo biruhije abo bantu bageze aho bajya ku mbuga nkoranyambaga kujya gusigana ibyo byondo. Ni mu bihe birushya dore bizaba bibaranga, ngo hazaba ibihe birushya kuko abantu bazaba bikunda. Umuntu wese yikunda, ni njyewe ugezweho, ni njyewe uriho, ni njyewe. Abantu bazaba bikunda, ngo bakunda impiya ku buryo bageraho basebya abakozi b'Imana, ngo baratura ngo amaturo ngo yirira abapasiteri. Ahubwo ni wa mwuka wo kwikunda wabinjiyemo gukunda impiya, kandi ntibakurikiza ijambo ry'Imana, kuko hari ahavuga ngo mutane kimwe mu icumi n'amaturo mubingeragereshe, ngo murebe ngo ndabagomorera imigisha myinshi mukaburaho muyikwize. Aho ariko kubera guhenebera kubwa ijambo ry'Imana, bagahenebera bibagiwe ibyanditswe, bagezaho bavuga ngo n'abapasiteri babyirire. Ariko nagira ngo ngutangarize ngo gutura, gutanga amafaranga ni inyungu zawe, kuko ijambo ry'Imana ngo mubizane mu nzu yanjye he kuburamo ibyo kurya. Ngo bakunda impiya birarira, abibone. Umuntu ukaba wamubwira uti genda muri ubu buryo, ati njyewe mfite uko ngenda, ngo agakiza ngo kari mu mutima, akari ku mutima, n'abanyarwanda barabivuze ngo gasesekara ku munwa, bivuze ngo ibiri ku mutima nibyo tubona inyuma. Niba kwambara ubusa ari byo biri muri wowe, ukumva wowe nugenda ukopeza abasore wambaye ubusa, cyangwa ukagenda witwaye ukubyumva wumva ari byo, ibyo ijambo ry'Imana ritubwira yuko ngo bazaba bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, abana, urubyiruko ntibacyumvira ababyeyi, birirwa muri chat, birirwa muri Facebook, ibinyamakuru byarabatwaye. Ariko bana, mugomba kumvira ababyeyi banyu, niko ijambo ry'Imana rivuga ngo bazaba batumvira ababyeyi babo, ngo batuzura,
nk'abo bapasiteri baba bahangana mugomba kuzura cyangwa bibasohoreyeho ngo babeshyerana batirinda bagira urugomo badakunda ibyiza ndagira ngo mbabwire ngo mwige gukunda ibyiza hari ibyiza Imana yadushyiriyeho kuyubaha n'ibyiza bagambana ubugambanyi buragwiriye ariko ndagira ngo ngutangarize ngo iminsi gusohoreyeho niba uri kugambana ngo nibyigenge naratangaye nta muntu ugikeburwa nta muntu ugihugurwa umukobwa ntiwamuhugura umusore ntiwamuhugura abavuga ngo ibyo ndimo ndabizi nyamara ntubizi bibirizi ivuze yuko tugomba gukundana ngo bamwe bazabagira urugomo badakunda ibyiza bagambana ibyigenge bikakaza bakunda ibibanezeza ho gukunda Imana muze dukunda Imana Yesu ashimwe ndagira ngo ukunde Imana yikunde wikwirengagiza ibyo yakoze wikwirengagiza aho yagukuye nyamara ushubije amaso inyuma hari icyatuma utayirengagiza wikunde iby'isi kurenza Imana kuko Imana niyitumye uhumeka nako kuka nukuberayo Imana ishimwe ngo bafite ishusho yo kwera ngo ariko bahakana imbaraga zako batega igitambaro kikababera bajya muri korali bigakunda ariko imbaraga zo kwizera bagera hanze ninde wagiye kunywa ninde wagiye gusambana ninde ni wowe kandi uri kugaragaza imbere y'abantu ngo ufite ishusho yo kwera ndumva iri jambo warigenderaho ukarigenzura ukigenzura ukamenya ngo mbese ibi bintu ntibinsohoreyeho uyu Paulo yabwiraga Timoteyo umuhungu we amubwira ngo bene abujye batera umugongo Imana ishimwe na uyu mwanya hari ibyo watera umugongo mfasha ugira ibintu utera umugongo irengagize ibyakubayeho kunda bakwanga irengagize nurangiza ukunda Imana Imana ishimwe Imana ibaho umugisha mwishi cyane. Tugana ku musozo Karine hari abantu benshi babonye ikintu kiganiro bati ni gute umuntu yakubona kuvugishije adaciye ku Isezerano TV ubundi ngeze muri wa mwanya wo kuba na gusaba gutambutsa nimero ya telefone kugira ngo abagushaka bajye bahita baguca direct. Ntaratanga telefone mbere na mbere nagira ngo mbabwire ko ibihe tugezemo ari byo gukunda Imana aho gukunda imiya cyane. Kuko nukunda Imana izagutoza kubaho mu buzima bwose ubayeho. Nimero yanjye ntarayiguha kuyifata ugomba kunkunda. Kuko nanjye naje kuko ngukunda. Kuba nakwibutsa ijambo ry'Imana nuko ngukunda. Nakwicara nabwiye ko ncitse akaguru ariko ndabakunda cyane. Kandi tuzanasubire. Nimero yanjye rero ni 078 7 6 11 24. 078 7 6 11 24. Reka tugushimire kandi twizere ko nitwongera kuba twagukenera uzemera kongera kutuganiriza. Nzabaganiriza ariko ureke dusonze dusenga. Dusenge nta kibazo. Mana data wa twese ndagushimiye uri umwami uri umukiza wabanye natwe muri iki kiganiro. Nunyemerere uherekeze ijambo ryawe. Nunyemerere ushyigikira aba bantu. Reka urwaye umukize. Reka wasubiye inyuma umugaruse ubugwaneza bwawe. Dawidi niwe wavuze ngo ishyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Kuko ishyimbo igaruza ubugwaneza. Inkoni igahana ibihano. Kandi ibihano byiza. Nunyemerere umuntu wese wasubiye inyuma wongere umubyutse Mana. Wasubiye inyuma kubw'abakozi b'Imana. Biyita abakozi b'Imana bagaragaza ishusho yo kwera nyamana bahakana izo mbaraga. Uwo nguwo umusure umwiyereke agendere mu murongo w'ijambo ryawe.
nuwiyo bagiza nawe akanga kugendera muri uyu murongo nawe umugaruza ubugwaneza bwawe urakoze ko wabanye natwe urakoze kutugiriye neza icyubaro n'ikibi cyawe n'abarwayi bakize abarwayi b'imibiri abarwayi b'imitima imfubyi n'abapfakazi abamugaye bandi batishoboye mana buri muntu wese umurengere mwami wanjye kandi mwami wanjye ni televiziyo nayo umugisha urakoze kumva gusenga mu izina rya Yesu Amen. Reka nshimire wari dukurikiye ni ku Isezerano TV, ngiye wari ibikigano ni Bayisenge Patrick nimbibutse ko kiganano cyacu ari akagaruka aho turakora subscribe, wino manje kugira ngo ukore subscribe, ingawe w'igitekerezo hasi muri commentaire irakenewe, kurashaka kugira ngo kiganano nimba cyakuryoheye kibashe kuba cyagera ku cuti n'abavandimwe. Ciao ciao.